mugabo yahemukiye abantu benshi. Hari benshi batabonye umwanya wo kuvuga ngo baze bavugisha ukuri, bavuge ibyo yabakoreye, ariko hari byinshi tutanavuga hano, hari byinshi tutavugira hano. Ibyo yakoreye Safi arabizi, ubuse nk'igihe noneho ko muvuga ngo ni ngewe uvuga, igihe Safi azavuga bizagenda bite? Igihe umuntu witwa Meddy yavuze bizagenda bite? Bizagenda bite ko muvuga ngo ni ngewe uvuga ngo nkavuga ngo ndimo nifatira mugenzi wanjye kuganga? No, turashaka ko abireka. Mugende murebe inkuru Sabe yandikaga ku Nyarwanda, murebe inkuru Sabe yandikaga ku Gihe. Ubu ngubu umuntu witwa Clement aramutse avuze, umuntu witwa Clement CEO wa Kina Music aramutse avuze akavuga ibintu Sabe yamukoreye, umuntu witwa Knowless aramutse avuze akavuga ibintu Sabe yamukoreye, ubwo ntitugiye mu bantu yakoranye na bibiganiro, nabo baramutse babohotse bakavugisha ukuri, kuko bafite ukuri mu mitima yabo, bafite ukuri mwebwe mudafite. Uwitwa Chita uyu munsi aramutse abohotse, numvise arantu yavuze ngo nta cyamutunguye, ngo kuri ari amashusho ya Sabe ngo nta cyamutunguye, ngo yari asanzwe azi ukuri. Iryo jambo rirakomeye cyane. Ni ukuhe kuri Chita yari asanzwe azi uyu munsi adashobora kubasharinga? Ni ukuhe kuri? So njyewe n'abaciriye amarenga ndababwira ni hari amacano yaje hano mu Rwanda ariko asenya umuryango nyarwanda. Mwebwe mwanga kubyumva, mwanga no kubyemera, ariko nabaciraga amarenga. Mu by'ukuri uretse ko mwanga kuvugisha ukuri, mukanga no kubivuga, tuvugishe ukuri. Ikiganiro cyo gufunga umuntu witwa Ndimbati, cyo kumufunga, munyumve neza, cyo kumufunga, ikiganiro cyo gufunga Ndimbati cyatambutse ku Isimbi TV, sibyora? Ndimbati abumwere amaze amezi ngira ngo 9 imageragere. Kubera icyo kiganiro kikiriho,